Buriya kiriya kigabo kigiraga ibiki? Araza arata ubwiza, abandi bana baba bafite amakakari, yaje ari aho ngaho gusa. Ngewe Teta nkaza kwirirwa nkina n'abagabo. Njye ntabwo naje kubara amazina aha, nta nubwo naje kwirirwa nkina n'abagabo, muzabaze. Ntabwo naje. Twigendere. Mbega abakobwa, mbega abakobwa! Ariko Imana irihangana koko. Babafata ku ngufu ngo baba babafashe ku ngufu, kandi muba mwiyambitse ubusa. Ubwo nta soni muba mufite? Kwa gakobwa, ubundi utahaye ko tutakuzi muri izi karitsiye? Usibye se no kumumenya, reka mbanze mwibarize: ninde waguhaye ubugenzuzi bwo kujya ureba abantu bose mu muhanda banyuzeho? Niyo mwagiye mwambara ibintu Ushinzwe iki se bibakwiriye. muri uno mudugudu? Ushinzwe iki? Ushinzwe iki, mukobwa? Ariko ubundi gute mvugana nawe uhagaze, Jovia? Kuko dufite ubushobozi bwo kugura Reka. Ubundi. Uwundi mwana, reka uwundi mwana. Ni isoni reka. Ndabara gatatu washinze ibipfukamiro hasi. Ndabara gatatu wafunze ibipfukamiro hasi, cyangwa mpita mbikwiyerekera. Uko undeba uko umva. Hasi. Mwana we. Manuka hasi, ntabwo uri kunywa. Umva, ujye ukina n'ikipe uzi. Urumva si ubwa mbere tubonye. Kandi ubwo nabagize. Ngo iki? Umva rero nkubwire, sibyo? N'undi munsi n'indi saha, niwongera kubona amasura yacu atamba, Ubanza utekereza abantu ugiye kuvuga n'ibyo uri kuvuga ibyo ari byo. Uri kunyumva neza? Cyane rwose. Ibi ntibihagije. Wowe Nakubwiye ngo ukwiriye jya kujya mu hasi gikoni upfukame. ugateka. Imbabazi. Nta kindi. Pfukama hasi. Pfukama we. Munderere. Nta Ndaje. n'isoni. Napfukame hasi. Urumva n'undi munsi, urumva ujye utureba wirebe. Urumva mukobwa, uri kumva? Ndimo ndumva. Ese ubundi uravuga cyangwa ntuvuga? Ndavuga. Shyira ibyo bintu ufite hasi. Zamura amaboko, zamura amaboko, ufate rino buye, zamura hejuru. Ntabwo unyumva? N'undi munsi. Ubwo mwambabariye. Uzize uwo munwa wawe, n'undi munsi ujya ugenda ushaka Ujye ukina sipaguru n'ikipe uzi. washyizeho. Urumva ba bandi nyine mubana muri Yambabariye, ntabwo nzongera. Bakubabarira ibiki? Si ntugakine n'abantu utazi. Ni ubwa mbere tubonye, urumva? Abakobwa. Yego, arimo Nabanza arikina. nkakujibura, nkagusigama n'inuza, nkakushwigira. Munkosorere. Wowe urabizi ubundi. Umva twebwe. Cyangwa nkagukuramo ijisho rimwe, ukajya ugenda urebesha rimwe. Ndi kumva. Kumva tuba twaraciye ahantu henshi, urumva? Mwambabariye, ntabwo nzongera. Mwenge abakobwa ngo ukuntu bambaye, nubwo naba nazamuye Dushatse nkageza hehe. twagatana umva tukajya kugayikosora ubundi. Oya, abadafite umwanya tukajya tubibataho gusa nyine. Mva nkubwire, naguhaga isomo. Twigendere n'undi munsi, urumva? Ubu namucika shawe. Tugende. Va kuri iryo buye, gomeza uba urifashe mpaka turenguye. Zamura, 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 zamura. Winamukora. Mpaka turenguye. Ariko Mana, abantu bazira ubusa koko. Cyakora ubu bababarire kuko batazi ibyo bakora. Agasatsi ni neza, fresh. Mva ndi ku cyangwa nawe urabibona. Eh? Ah, nawe wari wanyiteguye. Kabisa. Yego. Ubu nari nagukumbuye. Noneho njye ntabwo ubizi. Ukimara kumbwira ngo wa mukobwa mubana ntawe uri, araba yagiye gusenga. Mbese numva nuzuye. Mpita nibona njye nawe turi kumwe. Yesu, we, Uryamyemo mbega neza. Urumva? Nkasinzira ngashiduka. Basi wenda ngo ndebe yuko waba uryamye n'iruhande rwanjye shama. Yesu we, niyo mpamvu nawe wazindutse. Ni ukuri ntazindutse ngo Ese ko nze ndi. wabajije kunywa icyayi basi? Icyayi erega nta cyayi cyaryoha kukurusha. Yesu, reka ntiturushe. Nta cyayi cyaryoha kukurusha. Icya mbere uri mwiza, sibyo? Umutima wanjye iyo ukubonye numva ubyibushye, sibyo? Ntawakuruta kandi imbere yanjye. Kandi ujye ubyizera mu mutima nyine, sibyo se? N'udupesi twawe ariko natwo ni twiza. Gusa ubwo utangiye. Oya, wigira ikibazo, ndagukunda, uri umwe wenyine kuri iyi si. Yesu wesha. Wenyine. Ukunda rero. Ni ukuri pe, nta wundi njye navuga ngo ndemera. Ko nyine hano bibi. Aha bibi. Toka shitani, nta n'ubwo aho ngaho njye ubundi, ariko usibye kwifatira gutya nta kindi kibi nyine tu. Ntabwo intoki zanshuka cyane. Oya, kandi mbibona. Ntabwo intoki zishobora kunshuka cyane, urumva ni urukumbuzi rw'amaso. Ni urukumbuzi rw'amaso. Mbega byiza. Turamuhamije ariko buriya umva n'undi munsi ngegeraga ziriya heka zidushinga. Mva nta mpamvu. Uriya mukobwa avugaga ibiki? Arabona twambaye ibigenda bidutega. Mureke, ndumva njyewe Kuko hari byambangamiye kumanywa. ahubwo. Byahatari ahubwo. Mbega turamukosoye pe. Hari umuntu umamagaye isura arimo gatoya. Yes, Jamal. Okay, good. Okay. Sawa. Sawa ndani. Shajovia. Hari umuntu umamagaye rero, ngiye guhita ngenda. Gusa nyine tuzasubira ubutaha. Ntabwo twajyana? Sha wapi. Ariko nyine ntacyo, twazajya mu mutaha, sibyo? Sha okay. PM Demon. Okay, yes. Umuzigo wanjye, amafaranga nohereje kwa boss wawe. Amafaranga wohereje boss, si ubwo bw'amafaranga ugira ngo ugiye Ah, amagambo menshi. Ahubwo umuzigo wanjye uruzuye. Uruzuye, ni abasi kabisa, mabuja. Hari bro. Utanza gushyiraho n'agatiro. Ari betu. Okay, sorry. Karame boss, ubu tuvugana ndimo ndamugenda runono, gahunda zigiye gucamo mu minsi mike biraba bimaze gutungana. Sawa, murakoze.